Yo, nk'ibisanzwe ngende Andreyink nagarutse mu ndirimbo yitwa uyu munsi 911. Imana irababarira, gusa njye sinjya mbikora. Mu yandi magambo, kwihorera birakenewe. Nubitse umutwe wanjye, nsenga Imana. Mvuka nararokotse. Mana mfasha rero ukomeze gufata imihoro y'indege yanjye. Ndamutse mpfuye uyu munsi mu nzira ndende iganisha mu ijuru, nareka ibyo nagezeho bikajya hasi mu 911 yanjye, mu 911 yanjye. Iyi akaba ari ubwoko bw'imodoka ya Porsche. Gusa hari n'abavuga ngo umubare 911 usobanura umumarayika wo ku rwego rwo hejuru. Ndaje ndababwira amateka ye. Ati ubutunzi buri mu mutwe wanjye ni udushandari 40 mu gisenge cyanjye n'400,000 mu gikapu cyanjye n'ibindi 80 muri otomatike yanjye. Ntushobora guhagarika isasu kubera amafaranga. Reka mbamenere ibanga, poche yanjye yamagaze 200,000. Aya maniga yose ni ubufu. Ku icyo icyo nkora ni ukubakatira. Ubu nta kiruhuko nyifite. Igitanda cyanjye ni nk'isoko ry'iduka. Abanyambika bajya kungura ibinini ndetse birebire. Abaniga bari aho baracyavugavuga, twe turimo turiryohera. Ndibuka ubwo nafataga watermelon, navuga watermelon numva watermelon. Ubu ngubu poche yanjye ihagaze igice cya miliyoni, ubwo ni mu 500. Nindamuka mpfuye iri joro, ndabizi nagaruka, nakongera nkavukira mu mubiri uw'umuntu ubyibushye w'umwirabura. Nubitse umutwe wanjye, nsenga Imana. Mvuka narokotse, sinigeze mpfa. Komeza rero Mana umfashe gufasha imihoro y'indege yanjye. Ndamutse mpfuye uno munsi mu nzira ndende ingana mu ijuru, nareka ibyo nagezeho bikajya hasi muri 911 yanjye. Mbabwira kanda subscribe mu 911. Nayo ndimo mbabwira ku by'umumarayika. Abahanga bavuga yuko uramutse ujya ubona uyu mubare mu nzozi zawe cyangwa se ugenda no hirya no hino uwubona cyane kenshi, ni byiza buriya ngo wahite utangira umuhamagaro wawe. Ati ubutunzi bw'umutwe wanjye ni utubandari 40 mu gisenge n'400,000 mu gikapu cyanjye na 80 kuri otomatike yanjye. Ntushobora guhagarika isasu kubera amafaranga. Reka mbamenere ibanga, poche yanjye yamagaze mu 200. Ati iryo perereza ryawe ni ubusa, ubu natangiye kwizamura. Ati uyu mutuku wanjye wa Porsche niwe uzanjyana ku cyerekezo cyanjye. Mayweather barimo afite umurwano. Ati ni ukuri bisa nk'unsezerera, ndabizi ko ngenda muri private jet. Ati natezwe sinjya nzuyaza. Ati njye nsinyiye amafaranga gusa, dore mfite imodoka veni. Ati nabakatiye. Ati ubu byatangiye gutuma nkafata. Ati ndazi irashaka kubimenya, ndazi irashaka kubyerekwa. Bazi amazina y'amaniga, bazi imbaraga z'amaniga. Ati baba bashaka gukina nanjye. Nubitse umutwe wanjye, nsenga Imana. Ati mvuka nararokotse. Ati Mana akomeza gufata imihoro y'indege yanjye. Ndamutse mpfuye uyu munsi mu nzira ndende inganisha mu ijuru, nareka ibyo nagezeho bikajya hasi mu 911 yanjye. Mwihanganire ku bw'indirimbo, amagambo arimo avugitse nayo mu rurimi rwacu. Ntashobora kuba navuga mu Kinyarwanda, gusa namwe muba muhita mubyumva, muri abantu bakuru. Mbibutse mukande subscribe. Ubutunzi buri mu mutwe wanjye, utubandari 40 mu gisenge, 400,000 mu gikapu cyanjye, 80 muri automatique yanjye. Ntiwahagarika isasu, man, kubera amafaranga. Reka mbabwire ibanga. Ati poche nawe 200. Ati ubusabe bwawe ntabwo mbwitayeho, kuko imirimo yose iva muri Venezuela. Ati nikundira indaya zinanutse. Ati umusore ubyibushye yishakira ibipapuro, ayo ni amafaranga. Ndahiga cyane ubwo amaniga barimo aravugagura. Ati kwanga nibyo byatumye mpindura imvuno. Ati nkahita nsimbukira muri 91 yanjye. Ati mfite utubandaye tubiri aho ntuye. Ati yatumye nihumuriza imyanya y'ibanga. Ndabizi uhumura amafaranga, gusa uracyanahumura imbunda, amasasu yayo. Ati 911. Ati miles 100 birukanka. Nubitse umutwe wanjye nsenga Imana. Ubwo navukaga nararokotse. Mana mfashe ukomeze gufata imihoro y'indege yanjye rero, ku buryo ndamutse mpfuye uno munsi mu nzira ndende iganisha mu ijuru, nshobora kureka ibyo yagezeho bikajya hasi, nkigira muri 91 yanjye, 911. Nari ndimo nkubwira ngo uyu mubare nimba ujya uwubona kenshi cyane mu buzima bwawe, abahanga mu by'ubuzima bakugira inama yo guhaguruka ugatangira umuhamagaro wawe mu buyobozi, cyane cyane abantu bazaba abayobozi. Uyu mubare ngo ni ikimenyetso cy'umumarayika. Gusa nanone iri zina akaba ari izina rya poce. Ati nubitse umutwe wanjye nsenga Imana. Ubwo navukaga sinigeze mpfa. Ati komeza Mana umfashe gufata imihoro y'indege yanjye, ku buryo ndamutse mpfuye uyu munsi mu nzira ndende igana mu ijuru, nareka ibyo nageze bijya hasi mu 911 yanjye. Mbabwira ngo kanda subscribe, utwandikire muri comment indirimbo ushaka ko twagukorera, turayigukorera vuba vuba. Njye ndi Andrink, kanda subscribe ubutaha utazacikwa n'indirimbo twabateguriye.